Ntabwo bashya. Agiye kurya umuriro, agiye kurya umuriro sha. Ozambe mbuza kuhemalira, ozambe ebizibu byobyemalira, embuzi zekabya, embuzi zekabya, agiwe yesoza. Araburiye. Ay. Amashyi, mukomere ku mashyi, amashyi kabisa muri Magiciana. Tonight is gonna be more fire. Ozambe. Oza. Oza. We. Ndi mutonde kanze tonyambula, ozina ng'omulaba womala kwekubya byakunywa mutigo gwolina penkwani wayiga mazina ofumita masonsosi. Ozambe. Agiye kwiye. Ah! Abikore. Abikore. Hey. Mana yanjye, ibi ntabwo bibaho. Amashyi. Ejo kuwa gatandatu turi hano. Abadashoboye kuza babwira ati ejo turabesho. Zambe. My goodness. Amashyi yanyu ari hejuru, kubera ko ngiye kwita, ngiye kubanza muri comedy yanzanye, ariko sinshobora kujya kuri stage n'agakoryo mfite. Mu kanya ni inzembe, mu kanya ni imisumari, buri munsi buri munsi, sibyo? Ariko mbere yuko nkomeza, ndashaka munyereke ibyishimo byo mu Cyongereza. DJ, zamurira akadimbo kavuga ngo bakita ngo "My Darling". Kariya karirimbo karimo pa, niyo waba ufite imyaka 80, iyo pa ntabwo yakunanira. Ala basale. Bigeze Babise neza. MC Badax. Bagiye mubanze mugere ko urukundo dukomeze ni MC Badax. Urukundo ari kuvuga dore ngurwo, ah. Mumushakire itike. Walayi walayi. Asante sana, asante sana, asante sana. Urukundo rwo ruba dukeneye rwose, abantu ba South Bridge. Muri abantu bifura, turabakunda cyane. Aha, aha. Walayi walayi.